Mwiriwe neza banyarwanda banyarwandakazi aho muherereye muri mu mpande zose z'isi, turabaramuce turabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe, tubifurije umugisha wo gukomeza kubana namwe. Ndabizi neza yuko nubwo utameze neza ariko uraza kumera neza. Yitwa Ali Yakuru ndetse n'umugabo witwa Rugumi Saidi. Rugumi Saidi rwose ari mu rukundo na Ali Yakuru, aho Mutesi Jolly yamuteye uw'inyuma, aho Mutesi Jolly yamuteye ishoti y'inyuma. Ali Yakuru rero ari mu rukundo rugurumana n'umugabo w'umunyamafaranga w'umujejetafaranga uri mu gihugu cya Tanzania witwa Rugumi Saidi. Uyu Rugumi Saidi bivuga ko ari umugabo ufite amafaranga menshi cyane, ari umugabo ufite ibintu byinshi cyane, amafaranga, ariko akaba umugore we barabanye, ariko akaba yikundira abakobwa bo mu Rwanda. Ni iyihe mpamvu uyu mugabo Rugumi Saidi yikundira abakobwa bo mu Rwanda? Byose ndagira ngo tuzo tubirambure tubivugeho. Uyu mugabo wacu, uyu mugabo Rugumi Saidi rwose, ejo Ali Yakuru yashyizeho poste y'ifoto ye, y'amafoto ye, Rugumi ahita aza yandika ngo my love, ashyiraho n'agatima, muri kugenda mukabona. Comment rero zabaye nyinshi cyane zivuga ko uyu mugabo rwose bari mu rukundo, ahubwo yifuza no gushakana, bari mu rukundo bifuza no kubana, ibintu byinshi. Comment zari nyinshi, ariko kugeza ubu ngubu Mutesi Jolly ndetse na Rugumi ntabwo bagicana uwaka, ntabwo bagikominikana, ntabwo bagiforowingana, nta byararangiye. Rero Ali Yakuru nawe ahita yiyizira mu kibuga n'uyu mugabo w'umujejetafaranga ufite amafaranga menshi cyane. Uri kumva rero yuko bari mu rukundo rumeze neza cyane. Ubundi mu buzima busanzwe abantu bavuga yuko iyo umuntu uri mu rukundo n'undi mugomba kubana akaramata, kandi mukaba mwumvikanye ibintu buri kimwe cyose, mukaba mubasha gushobora kuba muri kumwe mu ngeri zose. Rugumi Saidi rero nawe ntiyatindijemo, yahise yibonera umugore w'ikizungerezi ufite abana batatu witwa Ali Yakuru. Aravuga ngo ahangaha ntabwo nahatatira, ahangaha ntabwo nahacikwa, ngomba gukunda umukobwa w'umunyarwanda, ngomba gukunda umukobwa mwiza, ngomba gukunda umugore mwiza, ngomba gukunda. Ibyo rero byose nibyo abantu bari kugenda bareberaho bakavuga nti se ubundi kubera kare kose kubera iki batabyerekanye, kubera iki batabyerekanye? Nabonye n'agaposte kuri Twitter aho Ali Yakuru avuga ngo ese mubona yarankundiye iki, ukamubona yamwangiye iki, kuri njyewe mfite we adafite. Twarategetse turavuga nti se buriya Mutesi Jolly bapfuye iki n'uyu mugabo Rugumi Saidi? Rugumi Saidi yo kuri Mutesi Jolly yagendaga mentioninga, arayikinga, ariko nta komateri n'imwe yagendaga avuga. Rero Rugumi Saidi we yaje avuga ngo njyewe ngomba gutagingaho, ngomba gutanga SMS ishyiraho my love. Urumva bari mu rukundo, asa nkaho abyishyiriye ku karubanda, avuga yuko umukunzi we Ali Yakuru bari mu rukundo kandi rudasenyuka, ari mu rukundo kandi rumeze neza. Ibyo rero nibyo twese twaza tureberaho tukavuga nti Imana ikomeze ibashyigikire, urukundo rwabo rugere kure, urukundo rwabo rumere neza cyane. Turabifuza kugira ngo barambane, turabifuza kugira ngo bakomeze urukundo rwabo rugere ahantu harenze, urukundo rwabo rugere ahantu heza, urukundo rwabo rugere ahantu hashimishije, urukundo rwabo rugere ku ifatizo rizima, urukundo rwabo rukomeze ruryohe, bazanashakane by the way. None ko bose ari abakire? Ubundi abakobwa bo mu Rwanda b'abajejetafaranga baba bafite amamodoka meza, ugasanga bubatse inzu nziza, ugasanga ntacyo babuze, ugasanga babayeho neza. Abo ngabo nibo tuba tuvuga nti wana, abangaba rwose bakwiye amanota yabo, bakwiye ibintu byiza, bakwiye ibintu birenze, bakwiye ibintu bifatika. Rero Ali Yakuru turamwifuza kugira ngo akomezanyeza
na Rugumi Saidi, umugabo uturuka muri Tanzania w'umunyamafaranga hariya mu gihugu cya Tanzania, afite amafaranga akayabo, ariko tukibaza n'indi mpamvu ituma yaratandukanye na Mutesi Jolly kandi barakundanaga kandi byari bimeze neza cyane. Ni iyihe mpamvu yabayeho? Ibi byose nibyo ngira ngo tuze tuganire nako turebeye hamwe ubundi byagenze gute. Mu minsi yashize muzi yuko Mutesi Jolly yujuje inzu, baranayitaha, inzu iratahwa, inzu iramurikwa. Ni inzu ifite ikibuga cy'indege, ikagira na pisine, ikagira n'aho bogera, ikagira n'ahantu ha jimu. Nyine ni inzu nziza cyane, ntacyo wayishakamo. Hakagira n'aho basukira, aho bogoshera, nyine activity zose dushobora gukenera ku munsi muri iyo nzu zirimo. Ni umukobwa rero ufite amafaranga, ni umukobwa ufite ibintu byiza birenze, ni umukobwa ushobora kuba ageze ku rwego rwo kwiyubakira inzu, akigura n'imodoka ihenze muri uyu mujyi wa Kigali, imodoka yitwa Barabasi. Kumva ni ibintu birenze cyane, kumva ni ibintu ubwenge bwawe wakumva ukavuga ati ahangaha rwose ibintu bimeze neza cyane. Rero Mutesi Jolly amaze kuzuza iyo nzu, barayimuritse. Mu kuyimurika habagaho bayimurikije na drone niyo yafashe amashusho y'inzu ye, kuko byonyine uburyo yayerekanye ubona yuko ari inzu nziza, ifite ahantu hazima, ifite ibirahure bizima, nyine nta kintu kandi bigezweho, ifite karite. Umukobwa rero w'umunyamafaranga, inzu akaba yarayujuje. Amaze kuyuzuza niho ahise aforowingura Rugumi Saidi. Rugumi Saidi niho ahise aforowinga Ally Cool. Ally Cool niho ahise avuga ati ese ubona ari igiki yankundiye we yamwangiye. Ni ibintu byinshi cyane rero, uko biba bimeze, uko biba byifashe, Imana ijye ikomeza irengere abakobwa b'i Kigali, irengere abakobwa b'abanyamafaranga b'abajejetafaranga, bajya bibuka guhereza n'abantu baba batayafite. Icya mbere ni ubuzima, kwitwara neza mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuko anytime cyangwa ejo ushobora kuba uri mu buzima bwiza ariko hari undi ubabaye, ariko hari undi udafite uko yabigenza, ariko hari undi uri mu buzima butamworoheye. Uwo rero ukwiye kumufasha ukamubwira ati humura, nubwo ubuzima butari kugenda neza, wowe tekana bizagenda neza. Ngayo nguko rero uko biba byifashe kuri iyi mihanda bya Rugumi Saidi. Tuzajya tugenda tubagezaho amakuru meza agiye atandukanye yandikwa mu binyamakuru, kandi namwe mubashe kubimenya neza. Imana ibahe umugisha mwese mudukunda kandi mudukurikira, kandi njya nihanganisha ngo niba utameze neza ujye wihanganira ubuzima urimo, kuko ubuzima nicyo butegeka. Turababara tukagira ibibazo bigiye bitandukanye, ariko Imana niyo ya mbere mu buzima. Ngayo nguko murakoze.